mbere barimo baganira ku byanye n'abagabo. Umukobwa wa mbere ati: "Umugabo wakwemera n'umeze ute?" Umukobwa wa kabiri: "Atagomba kuba ari miliyaridiyeri." Umukobwa wa mbere: "Utamubonye se?" Umukobwa wa kabiri: "Wenda akaba multimiliyoneri." Umukobwa wa mbere: "Ubwo se nawe atabonetse?" Umukobwa wa kabiri: "Wenda akaba afite na miliyoni imwe kuri konti." Umukobwa wa mbere: "Ubwo se wenda afite umwe nka 500?" Umukobwa wa kabiri: "Okay, nawe napfa kumwemera." Umujama warimo asinzira inyuma y'abakobwa areba undi mukipe bari bari kumwe ati: "Ewana, nibagera ku gihumbi umbwire nanjye mpaguruka." Akaba ari ku rugendo, ageze ku rugo rumwe ajya gusaba amazi. Aho agiye kuyasaba asanga akana agasabye amazi kamuha amata. Aya maze karangira kamuha n'andi. Noneho umugabo arakabwira ati: "Niko sha, aya mata wakomeje kumpa iwanyu ntabwo bari buze gukubita." Akana karavuga kati: "Reka twabuze niho tuyashyira kuko yaguyemo umuserebanya." Umugabo akimara kubyumva umujinya uramwica, afata igikombe ngo agikubite hasi. Akana kati: "Hari bavutemo n'igikombe cya nyogokuru kandi agiciramo muri iyi minsi yirwariye igituro." Umukecuru yageze atya afata urugendo yigira i Kigali gusura umuhungu we wari warahubakiye urugo rukomeye. Nuko ahageze ibintu byose rwose biramuyobera kuko byari uruzungu. Gusa icyamutangaje ni uko yabonye ukuntu hategurwa amafunguro menshi cyane mu gitondo, ariko arabyihora abifata uko abibonye. Nuko rero reka igihe kizagere ahagana mu gitondo abone buri muntu wese amukaza uburoso bw'amenyo agiye koza amenyo. Umukecuru ariyamira ati: "Nawe nagatanga impamvu ujya kurihe ujya bwose ubyuka mutyaza amenyo?" Umugabo agiye gutambutsa ishimwe mu rusengero ati: "Ndashima Imana ko nari maze iminsi ndwaye imbura, ariko ubu nkaba narakize ndi muzima. Haleluya, amen." Yarangije ayiha uwari ukurikiye ngo nawe ashime, ariko ntiyayakira ati: "Njyewe uyu munsi nta shimwe mfite." "Iyo mikorere ya mwarimu?" Mwarimu ati: "Sinjye ushinzwe iby'amashimwe, iyo mikorere yereza umushumba." Umushumba nawe ati: "Mwene data, iyo mikorere ni yawe, Imana itorero ryakugeneye, ushobora kwitwarira mu rugo." Igihe cyo gutera akabariro bituma abantu bibuka Imana. "Mana we, yo nyagasani we, Yesu na Mariya we, oh ibi ni ibiki koko?" Byigisha abantu isomo rya mbere rya muzika. Bituma abantu bitabira amarushanwa ku bwende. "Vuba, gira vuba." "Gira vuba we, ndagutanze." "Ndagutanze sheri." Bituma abantu bitangira amatangazo yo kubika ntawe baruhije ababika. "Ndapfuye we, ndapfuye neza neza, urandangije." "Uranyishe ndapfuye mana we." Bituma abagore bamwe bahinduka abagome. "Kice, gikubite we, gikubite, wagishwanyaguza, sindi mushiki wawe, kubita, kubita gira vuba." Ariko hari n'abahinduka bakarangwa n'ikinyabupfura cyinshi. "Ororororo, mbabarira we, ndakwinginze, ngira ubuntu." "Mbabarira rwose, ndapfuye we, ntekeraho sheri, awe, ndananiwe pe." "Hari abahagira amasezerano meza, ndagukunda pe, ibyanjye byose ndabiguhaye, ngwaye mutara wose, ndetse ngwaye n'inka zose zirimo, awe." Ariko hari n'abahinduka basabirizi. "Wambabariye rwose, ndakwinginze, rekeraho. Werekeraho rwose, mbabarira, komereza, komerezaho rwose." Ngeze gushaka kugerageza umugabo bwo kumwandikira akabaruwa kavuga ko amurambiwe kandi ko atakimukunda, bityo atagishaka kubana nawe. Ubundi afata ako kabaruwa agashyira ku meza mu cyumba cyabo, ubundi aragendesha munsi y'igitanda ngo arebe ko uwo mugabo nazamera. Ubundi umugabo agarutse abona ko agapapuro agasoma, ubundi nawe ahita yandika kuri ka gapapuro amagambo ubundi agasubiza kuri ya meza. Ahita atangira kuririmba anabyina ari guhindura imyenda. Afata fone ahamagara umuntu ati: "Bite se bebe, ndi guhindura imyenda ndaje ngusure ishuri, nsanze nyashya yafashe utwagiye nk'uko twabyifuzaga, ubu nta bwoba, ninjye nawe mpaka bebe, reka nze nabyo tubyishimire." Ahita asohoka. Umugore ava munsi y'igitanda ababaye ari kurira aragenda, afata agapapuro arebye asanga umugabo yanditseho ngo: "Maswa ba mbere nabonye bakwisha nawe urimo, nyinjira nabonaga amaguru yawe, ngiye kugura umugati, sigara uteka icyayi nanjye ndaje." Umugabo ari mu isoko ahora n'undi ufite isake arimo kugurisha, niko kumubaza ati: "Niko ye, isake yawe izikumye inkoko kazi neza?" Umucuruzi ati: "Yayayayaya, n'imbata n'inuma na dendo n'ibishuhe nabyiremye nta kintu itimwa." Umugabo ati: "Nimeze ko ugiye kwigurisha kandi ishoboye akazi." Umucuruzi ati: "Ejo nabonye reba n'umugore wanjye, burya kubikora nabyo ni byiza rwose kuko bitera akanyamuneza wabikorewe, wamuraho ukabona akiye mu maso." Bamwe mu babikora kenshi bavuga ko ari n'umunyenga. Nubwo ari umunyenga ariko bikunze kugorana iyo ubikorerwa ruhanye, ugasanga bivanga n'amarira akanasemeka, wagira ngo umuhereye imbere agataka ngo arababara, waturuka inyuma bikaba ibindi bindi, ugakeka ko uturutse ku ruhande wenda byamugwa neza,
wagira ngo urabikoze ugasanga ahubwo ari bwa buroze cyane akajya anyuzamo agahaguruka kanirukana ukamuguyaguya ngo agaruke akaza rinopfura ariko akanga akaza yewe burya ko gushabana rwose biragora nasi nugasambwira ati rwose mwana wanjye barambabashe kubera rwose ntatashye ubukwe bwawe umuhungu naramubwira ati rwose papa ntugire ikibazo nubwo upfuye nyine ubwo igihe kirageze ariko ntugire ikibazo kuko nanjye ntabwo natashye ubwawe kuko afite igituranye yababajwe n'uko umukobwa we bamuteye nuko aramukankamira ati ariko ubwo wagutinduye bahera umukobwa aramusubiza ati rwose bantinda ndiba muri burafu ariko ntugire ikibazo nanjye naramwanduje naramunyaye pe ndamuhindutwe yari arimo yumva amatangazo yo kubika muri radiyo hanyuma bahita bavuga umuntu witeranywe wapfuye ahita afata ya radiyo arayimena mugenzi we aramubaza ati kora ko bigenze bite nawe aramusubiza ati narapfuye ariko mu rugo baguma babimisha akana k'agahungu kajyanye na nyina kuri pisine koga bageze basanga umugabo wambaye agakabutura gatoya ariko hari ikintu kibyimbye muri ako gakabutura noneho umwana abaza nyina ati mama kiriya ni igiki kibyimbye mu ikabutura y'uriya mugabo nyina rwose isoni ziramwica abura icyo amusubiza aramubwira ati ni ikofi agafuka agafuka babikamo amafaranga nuko umuhungu k'agahungu k'agahungu k'akandi k'agahungu karamubwira ati mama ariko rero niba ari ikofi ndabona amafaranga arimo kugenda yiyongera uko agenda gutera akajisho kose mabuja ndashaka ko munyongeze ubwo nkora akazi neza namwe murabizi hari byinshi nkora kandi mbarusha kandi nimutanyumva ubwo birasaba ko mbyibwira patro akaba ari uzanyongeza kuko mfite impamvu eshatu rwose zigaragaza ko mbarusha akazi umugore ukora iki si kurusha mukobwa ngaho mbwira izo mpamvu se twumve da umukozi mabuja nkusha gutera ipasi neza umugore ninde se wabikubwiye umukozi ni patro umugabo waba binyimbwire umugore nuko ye icya kabiri se mukobwa umukozi ikindi ni uko nkurusha guteka neza umugore ibyo se kandi wabibwiwe nande mukobwa umukozi nabyo n'umugabo waba binyibwiriye umugore naho se icya gatatu ni ikihe nyirashyano we umukozi ikindi ni uko namenye ko nkurusha no kuryoshya mu buriri umugore yababa we mbega ngo ndashaka nabi we nabyo se n'umugabo wanjye wabikwibwiriye umukozi wapi ahubwo ni umuzamu yambwiye rwose ko nkurusha rwose kuryoshya mu buriri umugore aha hari ibyo ushaka ko nkongeza ngahema nta kibazo mbwira iyo ushaka ndakongeza ariko ntubibwira umugabo wanjye n'umukobwa umukobwa ndetse abe nawe umwisabira ko adakoresha agakingirizo bamaze kubikora jeje aramubaza ati niko umukobwa mbese ubundi ubwo nta sida urwaye umukobwa aramubwira ati wapi mperutse kwipimisha rwose nsanga ni muzima umukobwa aramubaza ati none se kuki uyimbajije jeje ati ndagira ngo numve niba nta yindi sida nongere kubona umwana wawe aramubwira ati umwana wanjye rero dore kuri iyi si ni ukwitonda rwose ibyo kuri iyi si biragoye umwana wawe ati mama ngendebera umusuguma umusabu marine aho nzahura ni iby'isi ko nzakora munsi y'amazi ni umwari umwaye yari kamara ariko ashaka imodoka yamugeze i Kigali ariko kuko nta mafaranga ahagije yari afite arayibura nuko yemera gutega rifuti nuko baragenda bageze mu nzira imodoka igira ibibazo barara mu nzira bukeye bakomeza urugendo bari hafi kugera i Kigali nyirakamana ati ubu ngubu rero nzajya kwicuza icyaha cy'uko nasambanye na tatu umushoferi aramubaza ati reka niba ndi mwabikoranye ndetse ko twabikoranye kabiri gusa nyirakamana ati mbese koko turagera tutongeye kubikora umushoferi upakira nyabugogo ku muhanda yarimo apakira abagenzi ni ukongeramo umukobwa wambaye ubusa buri buri umushoferi yamubonye gutwara imodoka biramunanira akomeza kumwitegereza cyane nuko umukobwa aramubaza ati kujya twara imodoka ukaba unyitegereza cyane n'ubwa mbere ubonye umukobwa wambaye ubusa undi aramusubiza ati ntabwo ndimo kwitegereza ubwo busa bwawe ahubwo ndimo kwibaza aho uri bukora amafaranga uri buze kunyishyura imyaka za 90 barimo umva radiyo umuvugabutumwa arimo kubwiriza arangije aravuga ati bavandimwe rero mushyire ukuboko kwanyu kuri radiyo ukundi mugishyire ku gice mwumva murwaye ngiye kubasengera umukecuru ashyira ukuboko kuri radiyo ukunda gushyira mu mugongo aho yari arwaye nuko umusaza nawe afata ukuboko agushyira kuri radiyo ukunda gushyira ku gitsina cye cyari kimaze iminsi kidafata umuriro nuko nyamukecuru aramubwira atari rwose muze ko bavuze ko bagiye gusengera abarwayi bavuze ko bagiye kuzura n'abapfuye kugendeye apanganye n'umugore undi mugabo aragenda asanga umugabo atariyo ahantu mu gitanda bararyamye batangiye kubikora
bagiye kumva umuntu imodoka nyirugo yaratungutse umwana ubwo abwinshi ati iyo baba wenshi turashize ati bangaha wirukanka umugabo atadufata akatwica twembi umusore aba yikubise mu idirishya arasimbuka atangira kugenda yiruka nk'uko yakabaye ageze mu muhanda asanga y'abasore bari barimo kugenda biruka bakora imyitozo n'abagenda birukankamo umwe muri bo aramubaza ati none se kugenda uruka wambaye ubusa yoje ati reka da ati njye nkunda kugenda nambaye ubusa ati kugenda nduruka nka nambaye ubusa ni byiza twe imyenda irange nigatuma nakora siporo neza nuko uwo musore ongera amubaza ati none se ko ndeba ufite agakingirizo bite ati mba ngira ngo mpishe ubwambure bwanjye umukobwa yarashyingiwe nuko nyirabukwe aza kumusura ubwo rero hari mu gitondo kare asanga umukobwa acyambaye ubusa nuko umukecuru aramubaza ati mwana wanjye se ko wambaye ubusa umukobwa aramusubiza ati erega uyu ni umwambaro w'urukundo nuko ubwo umukecuru abateye mu gutwi arirukanka no mu rugo ageze akuramo utwari yambaye twose nuko umugabo we umusaza aba aratungutse aramubaza ati none se ko wambaye ubusa aramubwira ati ariko ntubona ko ngo wari umwambaro w'urukundo nuko umusaza aramusubiza ati wari umwambaro w'urukundo ariko nuko udateye ipasi wari mwiza cyane utagira uko asa nagiye kwivuza kwa muganga w'indwara z'abagore ubusanzwe bikaba bizwi ko abaganga nk'aba ngaba batagira ubukubaganyi nuko umugore akinjira kwa muganga akuramo imyenda yose nuko muganga amukora ku ibere aramubaza ati ubu ndi gukora iki umugore turimo kumpima kugira ngo urebe niba nta kanseri y'ibere mfite muganga akomeza kumukorakora hose ku mubiri bigeze aho ngaho rero aza kumwegera aramusambanya nuko mugihe arimo kumusambanya aramubaza ati ubu ndi gukora iki umugore aramusubiza ati ubungubu turimo kwandura imitezi ko rero naje kwivuza muganga w'abarwayi bo mu mutwe yari arimo kugenda areba ababa borohewe aza guhura n'umwe w'umugabo wari wicaye imbere y'aho bacururiza imigati muri ibyo bitaro umurwayi yabonye muganga arahaguruka amusuzanya ikinyabupfura cyinshi barakomeza baraganira umurwayi aza kwayura muganga aza kugira ngo wenda arashonje aramaze ati baguhe iki aramusubiza ati wapinge nta kintu ushaka keretse wa muriya mukobwa urimo gucuruza imigati hariya muganga aramubaza ati ukamukoresha iki ati nkamukuramo iriya shati n'iriya pantaro yambaye hanyuma wabimukuramo umusaza ati nkamukuramo n'ikariso yambaye muganga ategereza ati ndabona rwose yakize barakomeza bati hanyuma se umukuyemo ikariso wabigenza ute ati muri iriya kariso ye nakoramo elasitike nkabanga itopitu nkagenda sinyoni zihora zinsakurizeho n'icyo munsi bibiri nari mfitemo umunyamujyi yagiye gusabira umusore mu butansinda bwa kigoma maze bamuha umwanya ngo ahuge ikimugenza nawe ati sasa nk'uko mubibona twabinjiriye uyu mutipe wacu yarabye umubebi wanyu yifuza ko mwiyongoza none twagira ngo umudusige natwe tubasige ku nkwano abari aho bakwitwa n'inkuba barumirwa mu gihe bakibaza ibyo ari byo arongera ati sasa rero ndabona nijoro ryatiyemo kandi nizere ko namwe mwiyoka tu ngaho muzi ibyo ukeneye vuba twicomokere cyangwa mudukuzeho nubwo muraba muturagurije tu ubwo nawe azahitamo kujya amurya kwa jere umutipe yari muri bisi arimo kumva indirimbo za RNB zirimo ingoma nyinshi cyane nuko yumva ashatse guhumeka gusura byari bimurembeje maze acunga bigeze ahari ingoma nyinshi cyane arihanukira ati popopo pararapapapapa maze bisi yose isekera rimwe wa musore ngo arebe asanga yari yambaye kuteri